gushimira mwami ko igihugu cyacu cyari cyugarijwe n'umwijima, cyari cyugarijwe n'ibitero by'umwanzi Satani, ariko Mana turagushimira ko wagize neza igihugu cyacu ukagikuraho umwijima, hanyuma Mana ugatanga umucyo. Uyu mwaka ni wa 30 Mana twishimye, turagushimira Mana ko uyu mwanya mwiza twese turi hano kandi turibuka imirimo n'ibitangaza wakoze. Kandi mwami ni nako twibuka ko waduhaye umwana wa Yesu Kristo, akaza akemera guca bugufi, akemera kwambara umubiri w'umwana w'umuntu, hanyuma akajya ku musaraba akamena amaraso. Turagushimira mwami kuko ayo maraso yamenye ku musaraba ari yatwezaho ibyaha byose. Kandi Mana dufite ibyiringiro byo kuzabana nawe kubw'ayo maraso. Turagushimira mwami ko abateraniye hano twese uyu mwanya dufite ibyiringiro by'uko tuzakomeza kubaho. Turagushimira kuko mwami watanze ihumure. Turagushimira mwami kuko watanze amahirwe kuri buri wese mwami. Turagushimira ko uyu munsi dufite ibyiringiro, dufite icyizere cyo kubaho. Turagushimira mwami kuko umwijima warucuze muri iki gihugu cy'u Rwanda, abantu bazi ko nta buzima bazongera kugira, ari abana b'impinja, ari abakecuru, ari abasaza. Mana turagushimira ko wagize neza ugatanga ibyiringiro. Turagushimira ko wunamuye icumu ndetse n'igihugu cyose mwami. Turi kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi mwami turagushimira ko wongeye gutanga ibyiringiro. Kandi ibyiringiro mwami watanze ntabwo bidukoze isoni. Izina rya Mana nirihabwe icyubahiro. Turagutumiye muri uyu mwanya turi hano, tugiye kumva ibiganiro bigiye kuvugirwa hano. Mana turasenze kugira ngo udufashe gahunda zose zigiye kubera hano. Turaguhendeheza Imana kugira ngo ukomeze kubana natwe kandi uze gusozanya natwe. Tubisabye Imana Data mu izina rya Kristo Yesu umukiza wacu, amen. Abanyashingwabikorwa b'intara yacu y'Uburasirazuba, mukaba n'umushyitsi mukuru muri iki gikorwa cyaduteranyirije ahangaha, nyakubahwa muyobozi wa polisi mu ntara y'Uburasirazuba, kubaha muyobozi wa RIB mu ntara y'Uburasirazuba, banyakubahwa vice mayors, banyakubahwa abayobozi mu nzego z'umutekano mu karere kacu ka Rwamagana, nyakubahwa president wa Ibuka na komite mwazanye, banyakubahwa abayobozi mu nzego zitandukanye, bavandimwe, nshuti, namwe baturage b'akarere ka Rwamagana, by'umwihariko abo mu murenge wa Muhazi, ndabasuhuje kandi mbasaba gukomeza gukomera nubwo bitoroshye muri iki gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, cyane cyane muri uyu murenge wa Muhazi ahabereye ubwicanyi bw'indengakamere, ndetse bitari binoroshye kubona aho umuntu ahungira kuko uyu murenge ukikijwe n'ikiyaga cya Muhazi, kandi kikaba cyari gikikijwe n'interahamwe zavaga muri komine Murambi yayoborwaga na Gatete wamamaye cyane kubera ubugome bukabije yakoranye Jenoside mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, wanahamijwe n'urukiko mpuzamahanga rwashyireho u Rwanda rurarusha gufungwa kubera icyaha cya Jenoside cyamuhamye. Mu murenge wa Muhazi ahangaha turi wari ugizwe n'ibyari segiteri Kabare, segiteri Kitazigurwa na segiteri Murambi, byari muri komine Muhazi, ndetse n'amasegiteri ya Sinda na Nyarusange byari muri komine Rutonde. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, Anacrete Rudakubana wari perefe wa Kibungo yakoranye bya hafi n'abari ba burugumesitiri b'izo komine zombi nari mvuze, ari komine Muhazi yari iyobowe na Bizimana Jean Baptiste, ndetse n'uwari burugumesitiri wa komine Muhazi muri icyo gihe mu gushyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi. Burugumesitiri Nkurunziza Jean Baptiste wayoboraga komine Muhazi yari amaze igihe kinini arwaye, ariko imirimo ye yakorwaga n'umwe mu bari ba konseye wamusimburaga witwaga Ntabanda Makaraveri.
bitishyirwa mu bikorwa bya genocide yakorewe abatutsi mu yahoze ari commune Muhazi yayobowe na Ntabanda Macraveri ku bufatanye n'abandi bayobozi bari bashyigikiye umugambi wo kumaraho abatutsi barimo n'abasirikare n'abapolisi n'izindi nzego n'interahamwe nk'uko mubizi ko genocide ikorwa ahari hose ibishyigikiwe na leta nyakubaha mushyitsi mukuru banyakubaha abayobozi shuti namwe bavandimwe twateraniye aha kugira ngo twongere twibuke ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi muri 1994 turibuka kuko ari inshingano ku bantu bose baba abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bumva kandi baharanira ko genocide itazongera kubaho ukundi haba mu Rwanda ndetse n'ahandi hose ku isi turibuka kandi kugira ngo twunamire abacu batuvuyemo tubasubize icyubahiro bacujwe n'inkoramaraso turibuka kugira ngo twongere twibutse abanyarwanda n'isi yose muri rusange ko nyuma y'uko umuryango w'abibumbye utangarije mu 1948 ko genocide itazongera kubaho ukundi nyuma y'uko hari hamaze kuba genocide yakorewe abayahudi mu mwaka w'1994 genocide yongeye kubaho ku isi ikorerwa abatutsi bo mu Rwanda biba ari umwanya rero kugira ngo dukuremo amasomo nituvuga ngo genocide ntizongere kubaho ukundi imvugo ibe n'ingiro tuba twibuka kandi kugira ngo bibe n'umwanya wo kongera kwamagana imvugo z'urwango zikigaragara hirya no hino mu bihugu duturanye cyane cyane byo muri aka karere turimo mu Rwanda tunibuka nanone kugira ngo twongere tunabwire ziriya nkoramaraso zigikora ubukangurambaga bwo gukomeza genocide zikoresheje imbuga nkoranyambaga yuko hakiri abanyarwanda b'umutima batakemera ko genocide yazongera kubaho ukundi nagira ngo rero nyakubaha mushyitsi mukuru banyakubaha bashyitsi batandukanye muri hano banyarwamagana by'umwihariko baturage b'umurenge wa Muhazi tubahe ikaze muri iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi itangirijwe ahangaha mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muhazi murakoze baturage b'umurenge wa Muhazi na karere ka Rwamagana by'umwihariko bavandimwe bahano ikabare iki gikorwa cyatangiriyeho mwaramuse kandi muraho twibuke twiyubaka iki kiganiro ni ikiganiro kijyanye n'amateka ya genocide nk'uko gahunda y'igihugu cyacu ibiteganya kikaba gitangwa mu gihugu cyose ndetse akaba hifashishwa n'imfasha myumvire y'inyandiko iba yatanzwe ivuga ku mateka ya genocide birakomeye iyo umuntu yabaye muri genocide yakorewe abatutsi muri iki gihugu akareba ibyabaye ndabizi yuko atari bakeye hano babizi neza kuko hari abayikorewe bayibawe yemo bahigwaga hari abayikoze bazi ibyo bakoze neza hari abayirwanyije bazi ibyo bahuraga nabo hari n'abarwanaga kugira ngo ikomeze ibe igere ku musozo aba bose twese duteraniye hano twubatse igihugu cyacu nk'abanyarwanda igihugu cyacu rero kirakabaho cyunze abanyarwanda muri ubwo buryo kugira ngo tubashe guteranira ahangaha twibuka abacu bajize genocide yakorewe abatutsi abo bose rero ni nkoranyamagambo z'iyo genocide yabaye muri 1994 ya Karundura ku buryo wabagana ntabwo yabura kumenya amakuru kandi twizera yuko bamuha ubuhamya n'amateka ya genocide uko abantu b'intangaha bishwe uko abantu mu karere ka Rwamagana batsembwe
mu murenge wa Muhazi uko byagenze hani kabare uko byagenze kwibuka rero genocide yakorewe abatutsi igahitana abana b'u Rwanda barenga miliyoni ikaba yaratangiye ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa kane muri 1994 abagoreka amateka rero bavuga yuko ngo iyo genocide yatewe n'ihanurwa ry'indege Habyarimana ariko ntabwo dutekereza ko ari byo kuko nta nubwo ari byo ntabwo umuntu umwe atuma igihugu cyose gihinduka igitambo abaperezida barapfa igihe cyose ndetse baranicwa henshi ariko ntabwo bakurikiraho kwica abaturage batazi ndetse n'uwo muperezida wari ubayoboye uwariwe abaturage bahanongira ngo ikirere cyari nk'iki ngiki nimba ntibeshye imvura yaragwaga hakaboneka amafu nk'aya ngaya ariko icyo gihe ntiyari amafu ariko icyabafashije cyane ni imvura yaguye kugira ngo mubone uko muca ruhande ababashije kurokoka mucike uwo mwanzi izo za prosoma na za parimehutu bagitera mujye mwumva amateka yabo bari aho bitwa intiti abize za save na Kabgayi zari icuriro rya genocide hanyuma abize rero b'abahutu batangira kuvuga bati noneho ubwo abakoloni nabihaye imana badushyigikiye reka twikize umwanzi ndetse bafunga amatwi n'amaso n'intekerezo zabo bibagirwa ko umwanzi bavuga bagiye kwikiza ari umunyarwanda umunyarwanda babanye babakamiye bahatse baragiranye ndetse biganye bakanaturana gitera rero nguwo yari igikenya ndetse yagombaga no kwikenya kuko igikenya kiri ikenya hari n'abandi nkabo n'abasindi ku bwabo Theodore iyo mukurikiye amateka musanga yaragiye muri ibi bikorwa by'icengezwa kuko we abamuzi bazi yuko yari umuganga mwiza mbere atari yasanga aba bantu hanyuma biza kurangira nawe abaye umwicanyi ruharwa niyo mpamvu urubyiruko rwacu tudakwiye kwegera abantu babi bafite ingengabitekerezo n'ibitekerezo bibi uwo yaba ari we wese yaba mukuru wawe yaba so yaba n'umuturanyi wawe uyu rero Sindikubwabo nawe yaje kuba perezida w'u Rwanda wa leta y'abatabazi ariko amateka atubwira yuko nawe bitarangiye neza kuko yaguye mu misozi y'iyo muri Congo ndetse apfa yishwe arashwe n'abamurindaga kubera ko yari atakibashije guhunga aho yari ari intambara zari zamuhamusanze hanyuma bamushinzwe kumurinda baramurasa ariko niwe wabyisabiye amateka rero arakomeza muri 60 kugera muri 65 abanyarwanda barahunga bamwe bahungira i Bugande abandi mu bihugu duturanye Congo i Burundi Tanzania ndetse n'abandi basigara mu Rwanda hasigaraho ubwicanyi budashira kuko bwageraga igihe bavuga bati abangaba bamaze kuba benshi bakabica bakabatwikira ndetse abandi bakimurwa aho batuye kugira ngo bajye kwikirwa ahandi ibyo nibyo byabaye rero abantu bimurirwa za Bugesera za Rukumberi bavanywe igikongoro za Nyaruguru bavanywe mu Bagogwe bakimurirwa hariya
bakahagihurira n'ubuzima bubi ndetse bakahasangwa bakahicirwa. Ntabwo byahagarariye aho ngaho, Abanyarwanda bari mu buhunzi nabo abenshi hari abari hano baza akaga ko kuba impunzi, ndetse ukaba impunzi udafite n'icyizere cyo kuzataha. Amahanga ntabwo yarabashyigikiye ko bagaruka bambuwe ubunyarwanda, bamburwa igihugu cyabo. Ikizabibereka, muzasanga impunzi z'abanyarwanda nyinshi zitaritwaga amazina y'abanyarwanda, bariyoberanyaga kugira ngo babashe kwishushanya n'abo babana babakiriye, kugira ngo babashe kwiga, kugira ngo babashe gutura. Ibyo rero byabaye mu bihugu byose, abantu akitwa izina, n'ubu ngubu baracyayitwa, ni urwibutso rwabo rw'ibihe bibi, nabwo ubuhunzi ari umunezero. Ntabwo kuba turi hano ari umudende, ni agahinda. Ntawishimye kuba ibyo bintu byarabaye mu Rwanda. Ntabwo byabayeho honyine, ndabyibuka turimo duhunga umusaza umwe, tugaruka tuva mu rufunzo, twashaga kwinjiramo biranga, ndongera ndagaruka aho za Nyamure mu Mayaga bahazi, biranze niroha mu muhanda mpura n'umusaza, arambwira ati ndabona uri umututsi. Ndamubwira nti ndakabakishe data, ndakubeye, ntibishoboka, ntabwo ndiwe rwose. Ati surajya he? Nti ngiye iwacu. Uvuye he? Simvuye kwa mushiki wanjye hariya icyegera. Ni uguhaka n'uruwe kugira ngo ugire ute ubashe kubaho. Abari mu mpunzi nabo bahinduye amazina ndetse bariyoberanya, ndetse bajya no mu nzego zitandukanye. Ngiki gisirikare cy'amahanga ntabwo wari umunezero, nta nubwo ryari ishema, ko ari ukugira ngo utere kabiri. Ngaya amateka yacu. Byarakomeje rero, ubutegetsi burasimburana mu Rwanda, Kayibanda arayobora yimakaza itsembabwoko, yimakaza ivangura, ndetse agezaho yimakaza iringaniza mu nzego zose, iz'amashuri, iz'ubutegetsi bwa Leta ndetse n'ibigo, kugeza n'aho basanze abantu mu mashuri yigenga. Ntabwo byari mu mashuri ya Leta gusa bakavuga bati aba ni Abatutsi, ntabwo bagomba kwiga. Mu gitondo abarimu bazindukaga bavuga bati Abatutsi ni hano, Abahutu ni hano. Wahaguruka mu Bahutu, mwarimu ejo ukongera ugahaguruka mu Batutsi, abana murabizi ni intore. Mwarimu yakugiraho ikibazo atakuzi neza, akagutuma ababyeyi cyangwa akagutuma indangamuntu y'iwanyu kugira ngo amenye uruhande uhereramo. Ibyo ngibyo byatumaga imibare igenzurwa neza kugira ngo Leta ibone uko izagenda irimbura Abanyarwanda ibavanguye. Ndetse murabizi abakuru, icyitwa amashuri no kuyobora n'igisirikare bari barakibagiwe. Wasangaga urugo rwitwa urw'Abatutsi baraho barayobotse ibikumba mu gihe inka zabaga zitararibwa, abandi baragiye gushakisha mu bucuruzi ariko nabwo utazakira. Nihangane, ndabona imvura iguye, ariko iyo imvura murayimenyereye, turayimenyereye, yatubereye inkingi, mukomere. Nuko ibihe ugasanga urugo rufite abasore 8 n'inkumi ariko nta wageze ku ishuri, kuko uwakoraga icyano yarangizaga amashuri abanza, iya gatandatu n'iya 8 agataha. Mu gusohora rero amaliste y'abatsinze mu mashuri,
habagaho ngo kuvuga ngo prefegitura runaka abatsinze naba ari byo bijyanye niringaniza iryo ringaniza rero byazanaga abatsinze bari ukubiri hakazasohoka liste twe twigaga liste ngo ya mbere mukazajya kubona mukabona hasutse ngo liste ya kabiri umuntu ntabwo yatangarizwaga na rugiruko mu mwumve amanota yabonye ngo amenye ko koko yatsinze ikizamini cya leta cyangwa yagitsinzwe hasohokaga batsinze gusa ariko ngira ngo ubungubu ayo wabonye yose urabona gutsinda kwawe ukamenya ko watsinzwe naho woherejwe nta vangura ribaye icyo ni ikintu cyo gushimira igihugu cyacu byarakomeje rero kugeza naho ibihugu byari bicumbikiye abanyarwanda bitangiye kubinuba ariko bitewe na leta yariho mu Rwanda bavuga bati abo bantu nimubirukane bave hafi yacu ntabwo ari abanyarwanda mubashakira aho gutura bahabwa ubwenegihugu bwanyu batura aho ngaho burundu nimunyumvire namwe iryo shyano kugira ngo batazagaruka mu Rwanda ibyo byarabaye muri za 82 i Bugande ndetse biba n'ahandi henshi Habyarimana nawe aterera mu ngata akayibanda akomeza iringaniza ndetse we yongeraho nironda karere kuko hajeho ikintu cya Nduga kuko ngo yashyigikiraga abatutsi na kayibanda hajyaho ingoma ndetse n'akazu karimikwa ku buryo ibigo byose muzi bikomeye byari bikomeye mu Rwanda byayoborwaga n'interahamwe zikomeye n'abakiga bakomeye bavaga mu Ruhengeri Gisenyi na Byumba ibyo turabizi rero murabizi abacamanza bari hano i Rwamagana bavuka abayoboraga ibigo bitandukanye abayoboraga za reyiteri za elegitorogaze za minisiteri bose barabakiga kugira ngo bashyire mu bikorwa itsemba bwoko ry'abatutsi ari ryo ryaje kugerwaho muri 94 muri 90 rero umuryango RPF wari waratangiye muri 87 ingabo za RPF zigaba igitero cyo guhagarika ubwicanyi ndetse no gushaka uko abanyarwanda bataha icyo gihe rero Habyarimana yutswe igitutu kubera ko intambara yo ntabwo ikina yari azi ko inkotanyi zikiri inyenzi ariko amateka arakura uri wese korwa ahangaha ku itariki 11 hano hateraniye inama ku mugoroba ikorwa na konseye n'interahamwe bajya umugambi hano hari abatutsi ubwo ku ya 12 mu gitondo nibwo aha hatewe grenade ihitana abantu bamwe mu bafite abavandimwe ahangaha n'abashyinguye muri uru rwibutso jenoside itangira aho ngaho ubwo ngubwo hano muri Kabare no muri Muhazi muri rusange umusaza rero runesha nk'uko mu gihugu hose byagendaga hateranyirijwe abantu bababwira ngo nimugende hariya ntacyo tubagira icyo kintu bakundaga kukibeshya ababyeyi kugira ngo bahumurize abana babo bagaruke hamwe bajye hamwe
bakusanye n'abana babo hanyuma babahabasange. Barahagiye rero kuri uwo musaza Runesha muramuzi amateka ye, hanyuma ku itariki 16 babasangayo barabatsemba. Hasigaye nk'abantu bangahe basumuta niba bari hano, ubwo nibo babaha ayo mateka yabaye aho ngaho. Abandi rero bati reka tubakusangirize hariya hepfo ku mazi, tubike tubarohe muri Muhazi, bagende bahinduke amazi ndetse bapfe urupfu rubi, dusigarane ibyabo. Injiji rero mu Banyarwanda barababwiraga bati nimwica Abatutsi muratwara ibyabo, waba utazi kubara n'igiceri ukajya korora inka utagira umuco ureshe, ntumenye uwakugabiye, ntumenye uwaguhatse, ntumenye n'uwamwahanye igihango. Kirazira ibaho, kirazira guhemukira uwo mwanywanye, kirazira guhemukira uwagushyingiye, kirazira ndetse no guhemukira uwakugabiye, ndetse n'umuturanyi wawe kirazira kumuhemukira. Ibyo rero byazanywe n'imvugo mbi ngo Kiliziya yakuye kirazira, kuko ariyo yahembereye ubwicanyi ndetse n'andi madini. Abanyarwanda badukira abandi bati turatwara ibyabo, hari n'aho bageraga bakagabana za matora. Ukibaza ute se izi matora barazigabana bati? Bakagabana utubati mu nyumvira uburamambo, bakagabana inzugi, bakagabana amatafari, bakagabana intoki. Umenya n'abapfu bari kubagabana. Ryari ishyano rero ryaguriye u Rwanda, ngibyo ibyatubayeho. Abantu ba rero bashyinguye ahangaha ndetse no mu gihe kizaza hateganyijwe gushyingura abandi babarirwa mu 1089 ari nabo twibuka uyu munsi wa none. FPR Inkotanyi zateye muri 90 mu ya mbere kwakira kugira ngo zibohoze igihugu. Mu kwezi kwa kane umugaba mukuru w'ikirenga ati intambara rero ntabwo iri burwanwe kwa kundi, igihugu cyose kigomba kwatakwa kugira ngo turokore abanyarwanda barimo kwicwa. Bamwe aho bari wari uri hano yibwiraga yuko Inkotanyi zirimo kuva mu Kagera gusa, ntakamenye ko mu Ruhengeri hatewe, ntakamenye ko Gisenyi yatewe, ntakamenye ko Bugesera na Butare abari mu rufunzo barimo kurokoka. Ni intambara yabaye agatangaza, iba irwanywe n'intambara n'abasirikare bakeya ariko bafite ubushake, barwanira ukuri. Abandi rero bumvaga amasasu bakajya gutobora za banki, bakajya gushaka aho abakire bene wabo bari ngo babake amafaranga, bakajya gushaka aho abagore bari nk'uko byagenze mu bari hano hafi kwa Muzehe Runesha kugira ngo babasambanye. Ntabwo ushobora gukora ibyo bintu ngo ube ugitsinze urugamba. N'ubu ngubu rero hari abibwira ngo turi benshi, iki gihugu ni murindire gatoya tuzakigabana. Nizere ko cyabahereye, amahirwe ni uko ari bake bafite ibyo bitekerezo, ariko n'ibyo gukumira. Bati turi benshi tukabasanga mu kazi aho dukora turabibona, ariko ni bake nabo gukumirwa. Ingengabitekerezo ya none iragoye kuyimenya, ariko nanone iragaragara ku muntu ushishoje. Rubyiruko rero ntimutwarwe n'amarangamutima ngo umuntu aragufashije, reba icyahatse. Hari abavuga bati reka tuzamure bene wacu, ubwo mbaye umuyobozi ejo bundi bazaba bagabana. Birahari mushishoze mubirebe.
bajya gutanga amashuri bati uriya ni mwene wacu ngize imana mbonye umwanya bizabasema ntabwo byaboroheye bafite intwaro udafite intwaro udafite ubwenge udafite umutima ntacyo uzageraho abagifite rero ingengabitekerezo nuko bareba ariko tugashishoza cyane kuko harimo abahanga ndetse abize nibo babifite cyane muri abo bakeya abajya mu mahanga bumva ko hari atazagaruka mu Rwanda reka mbabwira abahanga ntimuzategereze yuko amahanga azadukemurira ibibazo twarabibonye bihagije aho abanyarwanda batakambiye umuryango w'abibumbye wari ufite intwaro hano kugira ngo badutabare biyurira indege barigendera ndetse n'ubu ngubu igihugu cyacu kidahagaze bwuma mujya mwumva abavuga bati tugiye gutera hari abica bene wabo hakurya mu baturanyi babaziza ubwoko ndetse harimo na bamwe bakoze jenoside ahangaha bagifite ingengabitekerezo ndetse n'abavandimwe babo badashaka kurekura kandi tubana nabo umunsi ku wundi ibyo rero ni ibyo gukumirwa nk'uko ubuyobozi bwacu dushima ubumwe bw'abanyarwanda aribwo twimakaje nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika mu ijambo risoza umwaka wa 2023 yateruye ati ikimenyetso kidukomeza kandi kiduha icyizere cy'ejo hazaza ni imbaraga tubona mu rubyiruko uyu mwaka dutangiye ni umwaka w'ingenzi ku gihugu cyacu twizeye ko tuzumva amajwi menshi y'abakiri bato mu kugena ahazaza h'igihugu cyacu turabihanganishije rero abaturage ba Muhazi iki cyumweru kizatubera ingenzi mu karere ka Rwamagana by'umwihariko twibuke abacu twiyubaka murakoze indirimbo yo kwibuka ya ARG wishavura ndumva baza bakatugezaho iyo ndirimbo baje muri manzi tibutse tuzi neza ko mutureba duteraniye tubibuka twarahuriraga mu bitaramo iyaba mwari mu gihari iyaba mwari mu gihari ngo murebe uko dusigaye tungana iyaba mwari mu gihe
tunda na kane ubwiri rwanda rwahinduka rw'umwanda inkoramaraso zirimo zidegenja imvura z'uganda zishinyagurirwa ntabwo nzibagirwa mati cyenda na kane ubwiri rwanda rwahinduka rw'umwanda inkoramaraso zirimo zidegenja imfura z'uganda zishinyagurirwa mfura z'uganda matabarutse mukunzwe abanyu mwasize twese turabibuka mfura z'uganda matabarutse mukunzwe abanyu mwasize twese turabibuka ubwo rwamagana yari yabaye amaraso ndavuga kabare ndetse na kitazigurwa nkavuga murambi watunguwe n'abanzi nkavuga muwazi yaboganaga mfura z'u rwanda matabarutse mukunzwe abanyu mwasize twese turabibuka mfura z'u rwanda matabarutse mukunzwe abanyu mwasize twese turabibuka mfura mwitariya nimukomere musabire natwe abasigaranye ibikomere abo mwiganaga nibo babahemukiye abarezi babo babashyigikiye mfura z'u rwanda mwatabarutse mukunzwe abatize twese turabibuka mfura z'u rwanda mwatabarutse mukunzwe abanyu mwasize twese turabibuka indege ya Habyarimana imaze guhanuka yaje iwacu ku itariki zirindwi ngo barababwiye ngo nimutahe niwe yakoraga ahantu ngo bitaga ku isite ngo nibatahe ngo hari ikigiye kuba umwana yaraje yahageze ku itariki zirindwi twebwe ntabwo twari tuzi ibyo ari byo araza ahageze mbega arabitubwira tuguma aho ngaho ku munani twari kumwe na we ku icyenda ku icumi cumi n'imwe hari ku wa mbere ubwo baravuga ngo nibaze bajye gutega interahamwe zo kwa gatete ubwo abantu bose mbega baragiye kuko bagiye mu gikundi nta kintu bari baziho baragenda abagabo bacu abana baragenda igihe cya nimugoroba baraje bateranya iwacu icyo gihe mbega umugabo wanjye yarambwiye ati rero twebwe mbega dukarangira ubunyobwa tugende turya kuko narabukaranze izo ntebe hamwe zaraje ziteranira iwacu barasangira zatugiriye nabi barasangira bamaze gusangira bahera ko baragenda bajya ngo gutega intebe hamwe zo kwa gatete ubwo noneho nyuma y'ufite abana batoya aba basore bajyanye na ba se bajya ku ngo gutangira intebe hamwe mbega niko byavugwaga ndavuga nti rero mbwira umwana wanjye wari mukuru ngo nize mukankuzi ndavuga nti rero we twara abana ubajyane hirya iriya kwari ku munsi kugira ngo kwe mbega murabaneyo
tayifite abana nyine batuye umwana yarabatwaye ubwo ni kuri 11 ari ku wambere amaze kubatwara bararanye yo koko none nari maze gukura ibijumba ndabipfundikiye maze kubipfundikira ariko biranga kubera yuko nyine twarebaga hakurya hariya hari mu gushya ndabipfundikira ngeze aho ngaho ntari kubu ndateka iby'iki narabiretse maze kubireka ndagenda yewe na murumuna we ariko abana bane yari yabatwaye arabajyana nyine bararanye iyo ngiyo bamaze kurarana iyo ngiyo yewe bya bijumba narabiretse njya kwa murama wanjye Rukebisha ariko na Rukebisha yari yagiye nyine ngo kurara irondo ngumana n'umufasha we nyine ariwe mukeba wanjye twicara aho ngaho igihe kiza kugera twagiye mu Masaka tujya kwihishayo tujya kwicarayo n'abana nyine bo twari twasigaranye nawe turayicara abari bahariya ngo mwabonye ikintu cyaje gicana kiracana cyane imboga cyajyaga kubamba kikaka kigasa n'ikintu bakumurika nyine ndamubwanye rero wowe tugende tujye mu nzu n'umuhungu wacu twari twarubatse witwaga Nkusi turagenda tujyayo turicara tumaze kwicara tubayo tukabona abantu bagenda ariko bagenda mu nzira mu muhanda tukayoberwa nyine ibyo ari byo turaceceka kugira ngo tuze kumenya ibyo ari byo umuhungu nyine uwo w'ikabarondo yitwaga Bugingo ariko bagakunda kumwita Kagarara ariko Kagarara si ukubera ko yari yarananiragi ahubwo yari umwana munini cyane mbega nuko kubera ko ageze aho ngaho ngo ahantu bita mu Kinunga bamuha ikinyiti ngo natwikire Abatutsi bene wabo umwana ngo biramunanira we agatitira ariruka amaze kwiruka baramwirukanye ngo agenda yirukanka cyane bagenda bamwirukana aza kugwa ahantu bita mu Munguti aguyemo we bamuciye hejuru baramubura bamaze kumubura yaje yirukanka araza dusanga muri ya nzu ya mukuru we aho twari turi ati ibintu byacitse ati bampaye ikibiti ngo ntwikire abanyakinunga kwa bankusa kwa bakarimungungu ati nzanirukanka ati ntungize hano ubwo twavuyemo mbega bwendaga gucya turahava turagenda tujya nanone mu rugo kwa Rukebisha tuhageze ba bandi bose abagabo bacu barahadusanze n'aba bana bagiye kurara irondo ubwo bahera ko baragira baratubwira bati rero ubwo duhurira ku muharuro baratubwira bati rero mbega byacitse twaramanutse turagenda twese hamwe n'abagabo bacu ariko umugabo wanjye arambwira ati rero jyewe ntabeho genda ntabwanye ariko se ntunyura se ubu niwe intambara yaje yaba gusa ataya ndapfa kuko ndabyiyumvamo iryo jambo ni ryo duherukana kuvugana twaramanutse tugera ahantu aho kwa Munyampeta bari batuye duhagararaho tumaze guhagarara umwana n'umugabo bo barazamutse njye ndashoberwa numva ba bana banjye baraye mu gasozi bari bugombe kuza kuko harimo abana bato cyane nahagaze aho ndazamuka maze kuzamuka mbega ibyo nagakenze Denise aho yaraye twahuriye mu rugo ati byabuze mbese warabitetse ko abana bari mukurira kandi bakaba bashonje ntabyo natetse ngibiriyo njyewe narabironze nshyira mu isafuriya ubwo ni ku wa kabiri ndapfundikira nshyira ku ziko ndateka igihe nshyamiye mbega ibijumba bimaze kuba nk'ibitura
tujye kumva twumva induru n'amasirimba aravuze hirya kwa batadeyo mukanya twumva bageze kuri Pentecost yasafuriye nayiteruye ho bidahiye nkizana umufuka umufuka twashye nasutsemo bya bijumba turiruka nka nsanga abana aho bari nyine aho bari baraye nsanga ku muharo kwanga buzima bari abana benshi cyane nayo ko baragira nabagandi mwabana mwe ntimwese mukore muri uwo mufuka murye musangira ibyo bijumba abana bararya haza umuhungu witwaga Kwibera n'uwo mu kinunga cyo kora sinzi wabo ariko izina ndaryibuka yari afite icumu rireshya gutyo atakaba karabaye rero ati uyu munsi ni ukwica Abatutsi ubwo noneho mbwira ababana nti rero mwabana mwe musigara aho ngiye kureba ko iwacu bahatwitse ariko igitero kikaba kigiye kwa ba Rwabizi ubwo twamanutse hepfo turagenda abana barambwira harimo umutoya ati mwati ko munsize kureba ko iwacu bahatwitse atoya ati ntabwo ari ukunterura ati nanjye ndijyana twarakomeje turagenda n'ababana mbega barankurikiye kuko bari bane turagiye ubwo twiyiwe mbega mu bihuru burinda bugeze nko mu masaha munani ngo bigeze mu masaha munani ubuhamya bwanjye ni burebure mwihangane kandi nicyo cyanzanye ubwo twaragiye tutujya mu gihuru twicaraho twirirwa twicaye ariko noneho tuza kuhahurira n'umugabo mvangari twicarana muri ibyo bihuru ngo bigeze nko mu masaha tatu tugiye kubona tubona abana babiri barahadusanze umwana wo kwa Kanyarwanda witwaga Sebagina arahadusanze witwa Kiryingi wo kwa Nyangoga ndabyibuka bari abana batoya ngo bagera aho ngaho barebye muri cya gihuru ngo yeye ngo uradukanze nti nimuhumure nti bana banize ntabwo munzi bati turakuzi ba bana basubiye inyuma baragenda mvangara turusha ubutwari atahuze n'ibindi ati bari abana batubonye ntabwo twamenye ikibagenza batubwiye ko baje kureba imitego ariko baradutanga mvangari yaravuze ati genda azamutse ndagiye najya kwa Rusatsi bakanyica bakanyicira ati ariko ndagiye se nongera kwihisha muri iki gihuru ubwo yarazamutse yewe nasigaye aho ngaho n'abana batanu turagenda tujya ahandi turakomeza turagenda tujya kwa Kamonyi Tarasisi tuhageze umudamu wese itera yaratubonye akubitaho urugi arakinga ese site ubu se kuko ubu muraduhazi ati ntabwo nabona ahantu mwisha abantu bangana gutyo ubwo twarakomeje noneho Denise we yabwiye umwana we umuhungu we witwaga Higiro kuko baranganaga ati Higiro wampishe ndati ndaguhisha hehe ati wagerageza ukampisha ati bwe nkukire muri uriya muvuri yamubitseho umuvure mu nkiki ndabyibuka noneho arenzaho imiyenzi arengejeho imiyenzi amaguru akagaragara ahera ko nanjye njya kumuharura wavuye tukagenda umwana namusize aho mbega ubwo nibwo twaherukanaga twongeye kubonana muri Burende ntabwo twongeye kurubonana muri Burende mumbabarire ubwo njye nakomeje n'ababana nirwa mu bihuru ahantu kwa Munyabarenzi bari batuye munsi yo kwa barwanyegamo nicaraho Burinda bwira bumaze kwira abana narababwiye nti rero muzamuke tugende twarazamutse ariko tutazi iyo tujya na mwumvuga murabyumve twaragiye ahantu umusaza Nyangabo yari atuye
hari igiti cy'umuyenzi cyari cyarari dutekirutiwe n'umuyaga ngira ngo kingana na biriya turagenda twicayemo n'abana banjye bane turahabaye ngo bigeze mu gicuku numva abantu bavugira muri iyo nzu ariko inzu yari yaravuyemo abantu bari barimutse mbega hariya kwa Munyaneza bari ipfo hariyo numva abantu barimo baravuga mbwira ba bana nti yemwe ba mugumaho njye kureba bari abantu hanyuma mbega tubasange avamo umwana umwe w'umuhungu arambwira ati mama rero ati Imana yaturinze n'uyu yacyaturinda boroheje Imana yaturinda buke bari abantu usanga ntabwo uzabari bo baratwica ubwo ndemeye ngumya aho ngaho ngo bigeze nk'ubwenda gucya twaragiye turamanuka ngo tugere ahantu aho Ngabire atuye wo kwa Gasunzu nyine n'umugabo we hari umuhengeri igitero kizanye Ngarambe kiba kizamutse haruguru kirazamuka kizamuka urw'iwacu ikindi kiba giturutse iruguru mbega kwa Bakanyarwanda twagiye dukambakamba uzi ko hari igihe kibimbega cy'imvura twarakomeje turagenda tumaze kugenda ubwo mbajyana ahantu mu Masaka nkajya mbagerekaho amasaka intuza aho bufi amasaka intozi zikabarya bakavayo bati yewe bati intozi zirimo ziraturya tukavamo twaragiye tujya ahantu mu isambu yo kwa Kamonyo ahantu hari igiti cy'umuvumu n'umuhengeri twicaramo turahabaye ngo bigeze mu masaha atatu umuhungu wa Kamonyo abaraje witwa Rwigamba araje asanga ahantu twanyuze uzi yuko nyine aho abantu banyuze nyine twari benshi nyine hagendaga hagira naravuga ati yewe ndamwumva ati hano hantu harimo ati harimo abantu byanze bikunze ati kuko aha hantu haciye abantu none watangiye kuronda ikirenge aho cyaciye aho cyakandagiye araza ageze kuri cya gihuru yari muremure cyane agira gutya ngo ye nkingi uri kumwe ngo n'umwana wo mu Gisaka ngo mumpereze uwo ni amaraso yacu umwana akabyiniyo ko yitwa Mugama Kombinezo namubwiye ntisohoka umwana yarasohotse ngo ndaje ngo wihangane ngo nabo ngaho ndaje mbahishe ngo mujyanye kwa nyogokuru kwa rwara kabishe umwana yaramumanukanye yaba hari uwo yamuhewaye mu nzira simbizi ntabwo yageze kuko hari urugendo nagiye kubona mbona mbega igihe ngisohoka mu gihuru ngo mpave uriya muntu utoranyije abana agatoranya umwana umwe uriya muntu nta mahoro ari bumwe igihe nkigira gutya mbega ntuva muri cya gihuru nagiye kubona mbona angeze iruhande ngo mpawe abana ndavuga ngo nibagende yarabatwaye arabajyana kwa Munyaneza amaze kubajyana kwa Munyaneza nawe yarenguye nanjye mujya inyuma bantwaye abana nsigaye jyenyine se ubungubu jyene ndimarira iki naragiye nanone ntunguka kwa Kamonyo ntimwaramutse tumwaramutseho nise ni Rwigamba ari hehe ni kantwari y'abana ati ntabwo mbizi atari ko humura baraza ubwo naratuje nicara ku muryango Kamonyo asuka inzoga mu icu aranzanira ati ndanywa niwe nti inzoga ntabwo nyishobora naho ubwo nimumpa amazi nshyiremo mbega ndakomeza mvagere mu gakombe ndanywa nicaye aho ngaho igihe kiza kugera Rwigamba azaza amaze kuhagera nti abana banjye bari hehe ati abana bawe mbasize kwa Munyaneza atari ko ndareba bana niye basohoka ati barimo barakina n'abandi bana kandi sinshaka ko basohoka nubwo bigende gute ati mukanya ati ndaje ati kwa ngari ati kwa ngari
basanze umuntu amaze kumwica umuntu bita gatete wa Sebushumba na Sebushumba se na Sebushumba ya ubwo kwa Kampayana abo baje nyuma ariko basanga umuntu yarangije gupfa ariko muri gacaca kugira ngo mbabwire ngo bamfashe barabyanze ntimwari muhari kuko narabarebaga ariko ntago ari mwegwe mwisha umuntu mwasanze umuntu yapfuye ariko baje bahuruye induru mbego ubwo ngubwo igihe kiza kugera rero bamaze kumwica barazamutse baragenda igitero kimwe gica kuri Pentecote ikindi gica ruguru kwa bakagabo mpera ko aho uwo murambo uri hasi aho ngaho nahamagaye umuntu bita ntundi aho rushakiye kuko umugabo wanjye yari yaramuhaye inka kera batanganaga inka mbega nyine bakagira akamaro naramuhamagaye nkese none ntigaruka nkubwire none yaragarutse ese mumaze kwica umuntu kandi nahawe imbabazi ubu ndasigarana uyu muntu aturashobora kumuterura twabonaga imbona nkubone niho ntiyaragarutse aturamuterura uramumfasha ntindamo gufasha yari umuntu muremure afata igihimba cya ruguru nanjye mfata amaguru hasi turaterura umurambo turagenda dushyira haruguru y'urugo aho bari barakatiye icyondo cyo guhoma inzu turambika muri cya kinogo ntuntara arazamuka akurikira bene wabo mujye mureka tuvuge ibyo twabonye kandi tuzi njyewe nafashe ibikarira biriya none ducana by'inturusu ndagenda mugereka hejuru maze kumugereka hejuru ubwo ngumya aho ngaho baragenda ngumya aho ngaho ngo bigeze mu gihe cyo mu masaa munani inda rero ni mbi mbwira abana nti yewe mwabana mwe mutoragurira ibishyimbo byo bari barasahuye mutoragura n'ubunyobwa kuko byari binyanyagiye nyine muri icyo gihe muri iyo mikungugu nyine kubera ko bari barahashenye turanjama turatoragura mbega na polisi itaraza turatoragura ibishyimbo turatoragura ubunyobwa ubwo ngira ngo twabonye nka mironko ebyiri z'ibishyimbo tubona n'imironko y'ubunyobwa ubwo ni kuwa gatanu ubwo bishe Rusagara burakeye kuwa gatandatu ntiwajya gusekura ubu bunyobwa nkajya no gukura ibijumba yenda abana babasha kurya nkashyiramo amazi nkubwo gusa abana mbwira Denise nti rero ugenda ujye gusekura ujye kwa Kagabo baguhe isekuru twari duturanye hanyuma usekura ubwo bunyobwa ati ntabwo nijyana nibushe tugende kuko ntacyo nanjye nkora twarazamutse no kwa Kagabo umwana wabo murerwa yitwaga murerwa ati yewe ati nimuzane mbubasekurire yarabusekuye kuko twari twarimye ikintu cy'igihoho nka bamwe bagiye kuroba ikintu cy'amakayi y'abana arabusekura afata ikiyiko abushyira muri ka kantu za twavuzanyemo tugiye kubona tubona haje umuhungu wo kwa Kagabo Mandela niwe barafunze tubona haje umuhungu wa Rwamakuba witwa Nzeyimana ngo nimuze ngo tugende ngo tujye kwa Munyintama ngo tubashyire aho abandi bari aho niho biciraga niho bashakaga kutwicira twaramanutse na bwa bunyobwa mfite mu kantuza tugeze ku kibuga hariyo tugeze ku kibuga yagize gutya ngo ariko se ubundi ibi ngibi ufite ni ibiki yakubise gutya bwa bunyobwa bunyanyagirika mu kibuga bwa bundi mvuye gusekura turagenda tugeze mu rugo iwacu
igiye ngiye gukata gutya mu rugo ngo ca hano abwira Donize ngo nawe caha we yamujyanye mu rugo generakomeje we bita Mandela aranshorera turagenda tugeze kwa Rwamakuru twari duturanye nawe ngira Rwamakuru antu Rwamakuru ati ni umuhungu wagiye kunyicira umwana mu nzu nti wagiye kumwicira Rwamakuru ati ubona amabere ya nyina yarazamutse yirukanka ngo yasanze bahana bahanira aho ngaho nyine mu nzu Rwamakuru atuka umuhungu we aramanuka ubwo nari nsigaye kwa Rwamakuru ariko yashyize nyine mu nzu wa wundi Mandela iwe yaramututse aramanuka manuka kwa Rwivanga Rwamakuru ahera ko amwanduraho yaragiye kumwiciraho nyine mu nzu ngo hari ibyo washakagara ubwo ubwo narakomeje noneho Rwamakuru arambwira ati wowe zamuka usanjye umwana wawe narazamutse ndagenda ngeze mu rugo ni Donize ati nzeye Imana aragusambanyije atoya atasanze duhana ati nari nabyanze nkavuga ngo nanyice ubwo ndamubwira nti rero noneho ye nifatiye umwanzuro yevuye tujye kwiyahura ubwo abana bari kwa nganga ari nyine handi babashyize twaragiye arambwira ati ngeze kwa nganga ati henga njye kuzana bibiliya yanjye bibiliya yaragiye arayizana turagenda twafashe umwanzuro wo kwiyahura nyango nisubiriye uruzi nk'aho ruri bunyice koko twarakomeje ubwo umwana araje turagenda tugeze ku muharuro kwa Kanyarwanda dusanga tubona uwo bita Mushumba Mashyagari wari uvuza cyuma bamwitaga Mashyagari twaramanutse bambe tubona baramanuka na Sebazungu Mashyagari afite icumu rireshya gutya arifashe gutya twebwe twumva ubwoba buratwishe kuko gupfana ibibi twagiye mu rugo kwa Kanyarwanda twicara ku muryango tumaze kwicara ku muryango Sebazungu yaraje afata wa mwana wanjye nyine w'umukesha amwinjirana mu nzu aramutwara amaze kumutwara Helena nawe ati umwana rero bagiye kumuhisha we bagiye kumuhisha none nawe bwo nguhisha yashyize mu nzu iwe arankingirana ajya guhunga amasaka yari ku muharuro cya gitero cyaraje kimaze kuza kimaze kuhagera nya cya kindi cyo kivuye kwa Rwivanga babandi nyine badukurikiye baraza bageze kwa ngangari bati Felicite ati ngo nyina baba banagiye hehe ati ntago nza hagiye ngo bwo noneho nkujyane nabo ngo nimuze ngo vuba hagurukana nabo Felicite yarahagurutse kuko nabo abana banjye ko ari batatu umuhungu we umusore witwaga Rwamayombo baraza Donize bamutwaye yatwawe na Sebazungu ariko agendi mu rugo kwa Kanyarwanda niho mbega bampishe yeye nabonye baciyeho bageze mbega nko kuri iriya tente yaragarutse ati je ntiyaranyungurira atabuze n'ibindi bibaye atabana bawe babajyanye mu ruzi ati none atubwo barabatwaye mbega ubyo bimenye nge narasohotse ntego ntiyingurire yarankinguriye koko ndagenda ngeze ku muharuro ntiperezida we ntindinda tujyane wigenda wenyine yarahagaze asubira inyuma mbega areba gutya arandeba none igitero kirahagarara kimaze guhagarara bati niwe twashakaga twaragiye turamanuka batugiye inyuma abiwacu kandi nta munyaki itazigurwa yewe rwose ni ukuri nta n'uwabihemba urimo n'abiwacu
umuntu wari urimo nyira ngo wahandi ni none aho ngo nyine oya none yari mu bicaga rusagara nyine nuko ubwo noneho tugeze kwambara ubukeye mbara ubukeye yari umugabo w'umusaza ariko akaba mukuru wa bangarambe n'abantu aho mbega nyine muri ubu muryango yafashe inkoni arahagarara ku muharuro ati niko aba bantu murabajyana hehe kuko ati ntabwo mubajyana bamurusha amare bamurusha ubutwari umusaza ntako atagize ariyangira baranga bageze aho ngaho baravuga ngo yewe kuko harimo bakuru be harimo abahungu be ababerese wabo bati ni mu ati muzamuke ubwo baratuzamuye batugejeje ku muharuro kwa Sezerahiga ngo nimwicare aha turicara tumaze kwicara umwe akajya abaza undi ngo niko ngo aba bantu ngo murabavugaho iki umwe ati ni ukubica undi ati nibareke baricwa n'abandi ubwo turahabaye hari maze kugera mu masaa yine wa muhungu nzeyi we yari yatashye yagiye kurya iwabo noneho uwo bita nyirabusitari wo kwa Rwamakuru aba arahingura mu y'abatuku ari kumwe na mukeba we witwa Mukankubana witwa Vivian Mukakaburame abagabo babo tuzavurirwe nandi ngo ati ngo va kuri ibyo ngibyo babaza uwitwa Kayigamba Kayigamba ati yewe aba bantu nimubareke aba bantu ni abadamu ntuse nimubareke ngo urabizi ngo abadashaka kujyana natwe ngo nibarorere ngo muguma aho ngaho ngo nimuhaguruke twarahagurutse barongera baratumanura tugeze kwambara ubukeye nanone arongera aza kumuharuro ataba abantu koko muremure murabajyanye abantu usabanye muryango abantu usabaturanye umusaza noneho bamurusha ngo tuve imbere noneho uwo ni ngarambe yari satani uwitwa Kaburame yari hura bose ubwo baradutwaye turamanutse tugeze ku nkusu za leta abana batangiye kubona uruzi batangiye kurira amarorerwa yabaye muri iki gihugu aragatsindwa n'agasoni bararira Felicite atangira kurira ndamubwira nti Felicite ati mfa kigabo njye numvaga ntabwo bamfite nkabona nuko nyine mfa kigabo uze urabarira imbere hari umuntu uruvuga utangire ntubu icyo bakugeneye bakikugeneye ceceka ahubwo tera indirimbo y'Imana tugene twiririmbira hanyuma Imana itwakira amahoro twaramanutse Felicite yateye indirimbo tumanuka turirimba tugeze ku ruzi tugeze ku ruzi bati nawe mbego uzi ko bakubita inka bajyana mu mpuza mu cyuzi bajyaga bakira inka mu cyuzi nyine bagakubita ubwo niko baturuhagamo twiroshye muri rwa ruzi muri muhazi badushoyemo turi abantu batandatu nigiye wabashije kuvamo ubwo abana banjye bari batatu abahungu babiri n'umukesha umwe aba ariko abo ngabo nyine ni abatoya abandi bo nuko abandi bari barabarushya ubundi abakuru ubwo bahera ko barageze twikubise mu ruzi tumaze kugera mu ruzi nuko ubwo tumaze kugera mu ruzi Imana yambwita iramburamo ibiganza nuguri ntabahishe ntabwo nigeze noga sinigeze naruvoma urwo ruzi nabura navukiye hano i Rutonde i Munyaga nshaka hariya urumve ko nari mukuru ntabwo noze ubwo twaragiye tumaze kugera mu ruzi mpera ko ndamburamo ibiganza Imana iranyogesha iyo umuntu atagejeje ku munsi ntacyaba nuwaguhigisha iki burya ntacyo abantu aba yageje ku munsi
ndamburamo ibiganza ndoga noga nshaka gutera hakurya kwa Kayinamuro wahoze ari burugumesitire niho narebaga ndoga igihengeze nkwirya hariya hakurya ikitazigurwa hari abantu babiri umudamu witwa Nyiranzoga simuzi hari n'umuhungu witwa Kitatire wakabwa amahanga bati nimufata amabuye uwo muntu naza mu mwici abandi bo bari barangije gupfa Nyiranzoga simuzi rwose cyo kora ni Nyiranzoga niko numvishije ubwo nge bahera ko bafata amabuye nari maze nko kugera kuri iriya boka yo hirya bafata amabuye baratera murambi nayo yatera bahagaze hahandi ariko abandi barangije gupfa umwana wanjye w'umuhungu witwaga Gasangwa niwe wankurikiye amaze kunkurikira kugeza we yapfuye indora yitwa n'imijugujugu n'amabuye kaburamwe amukubise imijugujugu itatu uwitwa Bijyanka amukubita amabuye atatu umwana hutacubira uyu yapfuye nawe mureba yambwira Imana nti Imana mpagarika ahangaha kitazigurwa barimo barantera amabuye ubundi usibye ko ari mu kime nkunda kuryama nkere kuko byari bimeze ndaryama hahandi hejuru y'amazi mu ruzi harimo imirambo myinshi cyane umurambo ukaza unsanga wansanga nkagira gutyo kugacaho nkaguma aho ngaho ndahabaye barahabaye banze gutaha ndaryamye hejuru y'amazi wumve ko Imana ari igitangaza igihe cyamaze kugera ngo bigeze mu masaa kumi badushoye mu masaa yine bagezeho ngo urabizi ngo kiriyo ngo bari ba ngo twari tuzi yuko atari uturi uri buturushye ngo none niwe wanze gupfa ngo none ngo witwa Kaburame ngo jyewe we ngo sha ngo turatashye ngo niwivana aho hantu wageze ngo ntazagira umuntu uzakwica ni ngomba kuhava ku bubasha bw'Imana ntinangana inzi ko ntari buhagere antuko ibitutsi byinshi cyo ko Imana imbabariye naramushubije kandi bibi yarantukaga nkamusubiza ubwo barahahagaze barahagumye ngo bigeze mu masaa kumi n'umwe ngo dutahe ngo mbega ibitutsi bibi baragenda barazamuka nagaruye gutya amaguru n'umutwe ndeba imurambi ndavuga nti Imana umbabarire umurambo wanjye uzaboneke hejuru y'abana banjye hariya kuko narabarebaga bo bafashwe n'ishangi ibisayo byo mu ruzi uko bagashotse gutya bapfuye bahagaze bari musozi kereka uwo nguwo wankurikiye n'uwitwa Rwamayumba ariko Felicita yarapfukamye gutya hagati y'abana banjye w'umukesha yarahagaze aha w'umuhungu yarahagaze hano yari yifashe gutya naramurebaga ubwo ndagira ndavuga nti rero Mana umurambo wanjye uboneke hejuru hariya y'abana banjye nanjye ariho ngo nariho uzaboneka ngira ngo nari nzi yuko bazagira ndahinduye ba Nyiranzoga bateraga ku maguru ku mutwe wanjye abanyakitazigurwa bagatera ku maguru yanjye ndyamye aho ngaho igihe cyamaze kugera rero noga ndyama ndeba imurambi ariko ngo mpfira aho ngaho niho numvaga ngomba gupfira ngiye kubona muntu ruguru haturutse abahungu bane harimo umuhungu wo kwa Nango harimo umuhungu wo kwa Munyema Zezeri harimo umuhungu wo kwa Gashobya n'uwo kwa Kimunyu cyokora sinzi amazina yabo bari abahungu b'abasore ariko bari bane bari bamanutse baramanutse ndavuga ngo Mana nundekeye hano mbanze ndebe bari abantu ikintu kibazanye nubura baje kunyica abana baramanutse bageze ku ruzi barahagarara barandeba
umwaravuga ngo yewe yewe ngo kuki utapfuye ngabandi bapfuye nti yewe uruzi rwa nyanze barageze wa mwana yarahagaze ati se ati yewe mbega abaza bagenzi bi uriya muntu uko nshaka kumuvana mu ruzi nimuvana mu ntago mu mwica batoya ati nimurambura ibiganza mwereke imana abana baramburiye gutyo rimwe ndabareba ndaryamye aho ngaho bati ntago turi bumwice arambwira ati rero yewe ndore uri kure gerageza woge duhurire hagati niduhurire hagati yewe umfate gutya ntunture mu ruzi ntoya ati umfate ku ijosi mbega namufashe gutya wewe uze magazi asubira inyuma ubwo umwana ani ndamukunda nkunda n'abana be yangiriye neza nuko ubwo herako ndagenda no kwa mukaga kuba mu nzu anyambura imyenda arayifura anyambikiye anshyira mu cyumba arankingirana ati hatazagira n'umwana ukubona ngo mahangaha ndagwibasi ibibazo byose mbega uzagira uzajya ubikorera hano gihe nzabikora ntibibazo ujya kubigira nuwaryaga nuwanywaga ntihumura rwose nta kibazo naraye aho arambwira ati yewe ati icyo ukora nubwo umuryango wawe upfuye ariko umugabo wawe ari kwa gahiga ati namubonye mu gitondo anywa itabi yifubitse igitenge cy'umudamu wa gahiga ati ariko mu gitondo ndajyayo ngende mbega ndebe uko bimeze ndebe uko hari mbega mubwire ibyabaye yuko wowe wavuye mu ruzi mukaga kuba yaragiye mu gitondo naho tuvuye mu ruzi ba bandi bavuye mu ruzi nibo bamwishe umurambo we nawe ntabwo nzi yuri barabiceceka pe ubwo rero turajya ngo bigeze ku cyumweru nka saa munani banyakubyara inkotanyi bari bageze ikitazigurwa twumva amasasu baraje barambwira batabuze n'ibindi bati inkotanyi zaje zifite imirizo zifite amatwi anagana bati kandi ntago batoranya none sohoka narasohotse tujya hanze ngo bigeze nko mu masaha moya mukaga kuba icyo mushimira ati bo tugende twarahunganye tujyana iwabo ku gasharu kwa Kanamakuru tugiye twasanzeyo Rukebesha n'umudamu Nyiradende wahoze hano i Kabare tubanayo ari ku cyumweru inkotanyi zatuvanyeyo ari ku wa mbere w'ikindi turagenda tujya i Kayonza jye napfuye kenshi mu bapfuye mbamo no mu barokotse mbamo ubwo turagenda tujya i Kayonza twese hamwe ariko nkagenda ndeba hirya ariko ubwo nawe nanumvishije ngo Denise ngo yarahunze ngo ari i Kayonza nkagenda ndeba nagera ahantu nkahagarara ntiyenda namubona najya ahantu nkahagarara nkavuga ngo namubona tugeze harya kuri rompuwe hari akavuriro mbega ko kwifashisha nabanjijwe kubonwa n'umuntu bita Zaninka ambonye mu muhanda yaraje arambwira ati Denise yazanye umwana kwa muganga hariya ati mbega barimo baramuvura uwo nguwo nyine wa mwamukazi wanjye witwa Makombenezo nyine uwo nguwo wo bajyanye nyine kumuhisha abanjye bo bari bararangije gupfa nuko ndagenda mpagara nkariya umwana yaturitse hariya araturika ararira nti wowe urarira ntiwirira urarizwa se ni iki ntigiye narayihanaguye turagenda turamusanga aho bari bari gahuye niho twabaye mu buhungiro igihe cyamaze kugera rero icyo mbabwira ntigiye napfuye kenshi naringwe hano kwa gahiza duhunguka hariya twa ubwo sirikare yaraje amaze kuza ati nimuze mbajyane insinda ariho mujya kuba hanyuma
nje mbasuriraho twaragiye nabarukebesha cyo giye bari ku magare bahetse ibintu ndi kumwe na Donizu wungu turagenda igihe tugeze hano kwa munyabarinze hano ku muhanda abantu bari bakintera hamwe zari mu bihuru bahuka kwa munyabarinzi abantu babiri babagabo ariko ntago nabashaje kumenya bari bo niho bari batwiciye umwana yarahetse igikapu cye kirimo imyenda yewe nari nikoreye indobo y'ibishyimbo twafuye za Kayonza baca hano njya ku nkenye tubona baramanutse twageze gutya dukinguka nyine kuri uriya muhanda uva kwa Rutwaza ngo badukubite ijisho basana bagira gutya ntibari abantu baratwica ubwo turihuta twihuse ubwo baje birukanka hariya ku mugunge wo kwa Rutwaza mbega hari umugungu tumeze gutya baca hejuru baca ku mugunguzi natwe turakomeza turagenda tubonye batwirukanye tutangira kuvuza induru cyaje kapfu nicyo cyadutabaye umwana yagikubise hasi ingabo nyikubita hasi ariko none haba yanciye kubera ko we bashariga kwiruka nka yarakiri mutoya baratwirukana cyaje kapfu agikubise hasi nka yandoro babantu bagihugiyeho abantu b'i Rwamagana bari baturutika yonza abantu baragendaga nibwo bahagaze bo bamanutse iyo kwa bantuza hariya mu muhanda nyine ujya kwa bari twaza aho batuye hepfo hariyo yewe twego twari tugeze kuri cya kivumu abantu b'i Rwamagana ni ku kivumu kiriya kiri kwa ba Munyakazi niho abantu b'i Rwamagana bagarukiye inyuma bahera ko baragira paraduhurura nyine duhera ko turagenda tugesinda ubwo nabwo twari tuhaguye bari batwishe ariko ntitwabashije gupfa nuko rero tushime nyakubahwa Paul Kagame turamushima n'abasirikare ba MPR nabo bagize neza baduhuruye turabashima ubu turaho twiyubake turasangira nabo ngabo bacu ikintu twifuza nuko jenoside ntizongere kubaho ukundi nyakubyara Paul Kagame yaduhaye amazi ubu turanywa amazi meza yaduhaye umuriro turacana nanjye ubwanjye ndifashije ndaho ubupfakazi bwanjye banyiciye abana batanu na se wabo Imana yabashije kundokorera abana batatu b'abakesha ntacyo nashinja Imana harimo uwagumye aho ngaho ariko nabwo ndayishima ubwo rero nsoze mvuga ngo ndashimira ingabo z'u Rwanda zaduhuruye na Paul Kagame yokabaho yogahura ku ngoma murakoze bavandimwe bayobozi mwese muri aha namwe inshuti mwese muri hano aje kwifatanya natwe mu murenge wa Muhazi kugira ngo twibuke abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 nanjye ndabihanganisha kuko ntabwo byoroshye iyo wibutse ibyabaye cyane cyane twebwe twari duhagaze ahangaha twabibonye n'amaso yacu ndabihanganishije rero mwihangane ikindi umuvugo basabye nawe hayo umutwe witwa umwanzi agucira kobo ni ikinyarwanda muracyumva mwihanganire amagambo rimwe na rimwe acyaye mushobora guhura nayo ibyo mvuga kubera ko niko byari biri nubwo umuntu agerageza koroshya ariko byari biteye ubwoba umwanza gucira kobo
imana igucira kanzu muhazi nawe nturi giseswa mu mirenge igize uru Rwanda no muri Rwamagana uraganje uyu murenge wari Kabare ya Rwamagana yingiye nahandi huru Rwanda naho habereye genocide iba ni ya mbere mu mateka uko yateguye imyaka myinshi nabiyitaga abahanga nyamara byahe biragatabwa bamwe baharabitse u Rwanda maze biyuhagira urwamba bagashavuza urwatubyaye dore umurengo ngo urabarenga bafite byose n'ibibarenze maze umurongo bakawurenga dore umushiha ngo urabashoka maze urwango rukabasaga dore ubusinzi dore ubusahuzi mbega ubwicanyi budasanzwe nyirabayazana nta wundi babayobozi twari tuzi ngo bazarengera abanyarwanda nibo shingiro ry'urwango urwamo rumara u Rwanda dore agasuzuguro rusange iby'Imana barabisenya isoni nkeya zo n'ubusambo irari ryuzuye umusokoro bikabatera gusaba yango bafata ku ngufu abasukuma n'impinja zikiva mu nda ndetse banye n'abasogotwa na Lusuferi ngo yarabyanze itaho nabereye ngira nabi aba bandengeje kurya umwanda maze abatutsi babona kaga aka katigeze kuba i Rwanda iyo genocide ngo nibishaka no gusibanganya utwo dusimba dore ko iwabo atari mu Rwanda hari utwaheze mu ishyamba utundi twasohorotse ishyanga tuzwa twihisha mu bushyuhe no kurya ibyacu bene u Rwanda nyamara kandi biri amambu abahutu banze kuba ibigwari no kwigwandika ngo bagwize babona indwara igomba irwano bakitambika ku rugamba ntibanatinye gutuma ijambo ritesha abicanyi n'abatindi nabo baguye ku rugerero tubibuke uko bukeye abahanga igihugu kimitse abahungu igihugu cyareze abahinzi igihugu cyungutse abakobwa igihugu cyambitse n'ababyeyi igihugu cyubashye benshi binjiye mu rupfu kuko bapfobeje ubuzima ibisebe n'ubu birapfutse hari abapfuye bahagaze nabyo twese twomora abake bagize ubupfura imana ihora ibapfumbase nibo bagiye ntapfunwe tuzabarata ubutaretsa abasore benshi twiganye babaturanye b'inshuti bose barahuma baba bahindutse abasazi baba batyaje iyo mihoro bafata ibihosho n'amahiri aba mashoka barashika uboshya baje kwasa inkwi abimbunda barahama ngo bahashye umwanzu uri imbere ndetse na za nyagwa z'inkata nyamara ari inkanka bikata ukegeta uwawe wonkeje si iyo nkeke y'umuvumo ihora igukerera mu mutima bajya mu nshuke bararima baba basaza twubaha baba kecuru b'imfura bya bibondo byonkaga n'abari mu nda mu kizima ariko maya ari bazima batazi ibyino ku gasozi baba baterewe imusozi baba himbwa zabo zirabarya si uguhaga zirahiha biziha ubwemo bwagutse bwo gushiha abahagaze abo babyeyi bananiwe barababaga ntapfunwe ubunyarwanda barahashya uwo washyingiye ukamurya uwo wabyaye ugasekura uwakubyiriye ugasatura bwa buvandimwe buri he ngaya mahano twagize ngibye ibintu twibuka tugira ngo kandi twubake urore ko abantu bakomera ibi ni ibintu bihabanye nyamara kandi bishoboka abo bicanyi tuvuga ntibavutse basa batyo ntibabyonse mu maraso babisanza hi musozi barabisangizwa koko mu mashuri birahama mu miryango barabirya no mu miryango barahata urwango rwinshi rurahama bimanutse hejuru iyo birasaga mu mihana igihugu cyose kirahaba maze abantu barabisha ijisho ryabo ribi nkaba impamvu ivuye hejuru kandi urebye inganuru genocide rega burya ikorwa na leta nta shiti itayiteguye ntibaho ngo uyitoze n'abatoni ibahe umurongo ushyigikiye aho gutabara iturubike sinivuguruza ndibaza impamvu ntabwo inganururo ifite amateka yimbitse urwa Gasabo rumubona kuva kera rukiremwa rwari igihugu gikomeye bakarwita umutamenwa
abanyarwanda bari kumwe nyamara yo moko yahozeho gatwa gatutsi na gahutu ariko bose bavindimo bakagira nandi basobetse akabahuza bakabumwe yenza abasinga babahutu n'abatutsi bakabuko bagahana inka mu mucyo bagahana n'abageni n'urugero natangaga izindi namwe murahari urwo rusobekerane rukomeye rwari ipfundo ritamenwa utera u Rwanda bikavuna kava amahanga bageze ino kuducura bufuni na buhoro no kwisahurira igihugu ngo no kudushakira amahoro ngo akadukura mu bujiji dore ko kwirabura dutya ngo bishushanye umwijima ngiye imyumvire yariho asanga u Rwanda rudadiye umwe rwarwo nta shiti inzego zarwo zubatse asubira iwaba aribaza ati kubatanya byamfasha kugira ngo mbashe kubayobya ni nawo mugambi nsanganywe ari n'ahandi njya mbikora nkabateranya bagapfa maze bakisubiranamo yewe nsumira nsahura nigaramiye mbaseka nuko ibyacu byadutse inzira zose baratega bafata metero bugozi imisaya yose barapima ya mazuru baragera inka zabo barabara bashaka impamvu zatuma habagatanya ifite ingufu si ukwandika udutabo buri wese bamuhake ngo hanyuze hose bamumenye ko adasa n'abandi ari inzigo ayo moko baragabwe maze umututsi aragaburwa baranabyandika ku buryo ngo abanyarwanda tunyuranye nta huriro na gato tutazigera tubumwe nyamara kandi kinyuranyo tugashakana n'inshuti tukabyara tukarera abana beza b'imfura ikintu rero kibabaje iyo mirebere mibisha twaraje turamira nta sesengura na busa bidusenyera igihugu igiteye agahinda bo baje gutaha duteye amahane dushaka uru Rwanda kugira ngo urwacu turwige ku byacu abagize imana batorerwa imyanya batubera ibigwari bagwabiza u Rwanda aho kutugarurira wa muco mwiza bwa bumwe bwacu ngo bwongere bwere bakomeza gutsura ibitera itsemba rubanda bashyushya urugamba batanya ababana ubwicanyi bwinshi mu bana b'u Rwanda havuka ubuhunzi igihugu kiraka uko leta zagiye zitegeka uru Rwanda kugeza ejo bundi habaye urugamba abazi kureba byari ugutegura jenoside ikazaza gusoza iyo ngingo baranabyanditse barabiririmba ku rundi ruhande babigira ibanga iyo jenoside yo kanyagwa yakorewe abatutsi byabaye impamo niyo twibuka none ko yishe imbaga tugira ngo no kubaka byendereho abayiteguye n'abayikoze gahunda yari yo kumaraho gusa gukitwa umututsi bakibagirwa ngo muhutu akazaza abazi iryo zina amateka akamwereka ya mafoto unyumvire nawe iyo ntego koko aho yageze u Rwanda haranyobera imana ntiyemera imikorere isi ityo n'abantu bageraho bagahaguruka bakarwanya ubutindi bumaraho imbaga niko byaje kugenda mu gihugu imbere n'inkotanyi zanga ku gihugu gishya no guhera imahanga nta herezo ukazahura ishyanga ugusha ishyano zirwana urugamba rushobora bake kurwana ku bantu bagenewe gupfa barateguriye intwaro gica kandi unahanganye n'abakurasa ukabasha kumenesha mu mwanya muto twarabashimiye byimazeyo abazi kureba uko ibintu biri iyo jenoside yakorewe inaha basanga uko iteye ari nta rugero yabaye n'iya mbere y'imbaraga itegurwa n'abize buzuye ubugome ishorwamo benshi niyo nkijyamo igihe na gito yabamaraho vuba ubwicanyi kandi buteye isoni isi yose irorera nta mususu nyamara u Rwanda rugira impano niyo mahirwe atumye turaha leta noneho ubu tureba kandi kwibonamo rusange nta gucagura ngo bariya ntabwo iteye nk'izabanje iradushishikariza cyane kureka ibyanduje abanyarwanda tukabirenga tugata hirya kuko dusangiye ubunyarwanda tukanarwanya ubukene Rwanda nibwo butuzanira kurwana umurimo wacu be kwisonga abato banje kuba ibigwari tube n'intore zigira intego yacu kandi biyo kunesha ubujiji bwazanye jenoside ubugome bwagumye kutuganza ibyo tubitaye inyuma y'ishyamba nta wazongera kugushyanga n'ubushyuhe bwagarwa mu Rwanda nakizigenza niko abigenza Kagame Paul umukuru wacu niwe udutoza umurimo ukeye
kugira ngo iterambere riganze nyamara akabanza amahoro cyane ati mwirinde iryo vangura ritatuvangira mu rugendo rw'iri iterambere rirambye reka mvugisha aba banyabyago batuvuyemo mu gahinda nshuti bavandimwe batashye ubu turabunamiye nanone mwishwe nabi mushinyagurirwa muratabaza mu burishweshwe imbwa zibahuhura muhumeka babashoye mu misarani barabasuzugura birenze mwaraberwaga mu kirino abimana yasize ibuntu tutaraba rutaga ubwiza tubasabye imbabazi ntimuduhane ibyo duhinjarika nk'abantu tuzabibuka igihe cyose inyiturano nta yindi umurage twasigira uru Rwanda no kurwanya ikimara abantu n'akarengane bikajyana tukanabambira genocide n'abayipfobya tukabarwanya tukarandura umuco wica u Rwanda rwacu rugasagamba reka nsayuke nsaba ruhanga muhoza wacu utajya duhenda maze duhumurize duhange atuzi tuzu rwa Gasabo ruzaba inganzo y'abaririmbyi abasizi bongeranye imisango umubyini kandi acinyakadiho intore zose zigira intego umurimo cyane uze kwisonga ni utuma iterambere riramba maze abavumbuzi tubavumbe icyatuvaniye mu mvumba bityo abavandimwe kanyarwanda tukavimvira nta muvundo mu byo twavunikiye cyane aho kuvumbura kurusenda abo wasenyaguye basamba urusunikira ku mazuru bakitsamuruka batsemba abo bahanga sibo duharaye bahanzweho na shitani mana nziza waremye muntu garura abacu bagira ubuntu tuzu Rwanda mu butabera garura amahoro mu barutuye abato bose bakuririmbe bajye bisazira uko bikwiye aho gukenyukira mu bugimbi zimyura urwango rwatubashye rukanaduhindura ibishushungwe n'abadukuriye bakwegere maze bakwigireho ubumanzi nta wugoretse amahame yabo urumuri rwiza rw'icyizere impande zose z'uru Rwanda rwakimyaniko n'imyaka nka cya cyuma cyo mu ruganda imbaraga cyunamukanamo cyaka n'inkubiri y'inkuba zesa kigoroye cyemye kitagaramba icyago cyahuranyije u Rwanda yo genocide ikamara abantu gishibu kihumure n'amahundo duca ubuhunzi ingoma ibihumbi umurimo ahubwo uhora uturanga maze amahanga amwe yaduhanye igihe twari mu yarubamba aze kutureba turi ingenzi no kutwigiraho ubugenge bwo kugira ibyacu mu bwigenge umwanza gucira kobo imana igucira kanzu twibuke twiyubaka murakoze nyakubahwa umuyobozi w'akarere kacu ka Rwamagana banyakubahwa bari mu nzego z'umutekano bari muri komite nyobozi y'akarere abajyanama mu nama njyanama banyakubahwa mu nzego zitandukanye turi kumwe bavandimwe nshuti mwese twahuriye hano muri iki gikorwa ndabaramukije kandi ndabifuriza amahoro yuzuye kandi asendereye amahoro y'umutima aduha gutekana amahoro y'umutima aduha kwibuka abacu tubasubiza agaciro bambuwe bwicwaga bunyamaswa hanyuma tukavomamo imbaraga zituma turushaho kwiyubaka no kubaka igihugu cyacu uyu munsi igihugu cyacu mu gihugu cyacu hose twatangiye icyumweru cy'icyunamo igihe twibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri Mata 1994 n'amateka akarishye akagora kongera kuyahereza ubwenge n'umutima akagora kongera kuyatekerezaho ariko kandi n'umwanya tuba tutagomba kwihunza ni umwanya tutakwibuza kuko muri iyi myaka 30 itambutse mu bikorwa byose twagiye dukora bijyanye no kwibuka abacu no kubasubiza agaciro twagiye tubonamo imbaraga n'amasomo byiza bidusigira mu kubaka igihugu cyacu tuva habi tugana aheza mu kurwanya ikibi tugisimbuza icyiza muri ibihe twibuka ku nshuro ya 30 kandi Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda umuryango ibuka n'abanyamuryango bawo ntabwo twajya kure tudashimiye leta yacu y'ubumwe bw'abanyarwanda
ngo dushime imbaraga zashyizwe mu kugarurira icyizere cy'ubuzima abarokotse Jenoside, mu kongera kubaha icyizere cyo kubaho, mu kongera kubaha icyanga cy'ubuzima, kuko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi imitima yari yahabye, twari tugeze habi, twatekerezaga ko yakongera kubaho, twatekerezaga nabi, twifuzaga nabi, ndetse mu makwifuza nuko ubuzima bwahita burangiriraho. Iyo tutaza rero kugira leta y'umwe bw'abanyarwanda ishishoza ngo irebe kure, ngira ngo uyu munsi nawo wari kuba arandi mateka. Leta yacu yarwanya urugamba rwo kutwubaka, irurwana amahanga turebera, none uyu munsi abenshi muri ayo mahanga barashima utambwe rwatewe. Iryo rero nanone ni ishema ryacu nk'abanyarwanda, kandi na fondation ikomeye twabonye tudakwiye kurangaraho, kuko n'ubundi hari abatishimiye aho tugeze, ariko ntibiduteye ubwoba kuko amateka yacu nitwe tuyazi. Ni natwe rero bo kuba aba mbere mu kurinda ibyiza twagezeho no gukomeza kubyubaka mu banyarwanda twese. Umuryango yibuka kandi urashima buri munyarwanda wese wagize icyo akora ngo arengere Abatutsi bicwaga mu gihe cya Jenoside, ndetse n'uwagerageje kubaba hafi uko ashoboye, haba kubahumuriza ndetse no kugira ikindi abafasha mu bushobozi buke yari afite ubwo ari bwo bwose. Ubwo ni ubutwari ku banyarwanda batahigwaga baba barabashije kugira ibyo bikorwa. Abakiriho tubasabiye umugisha, nabo Imana ibiteho igira iyo neza yabo bagiriye abandi. Aba baravuye muri ubu buzima kandi nabo dusabye Imana itibagirwa imirimo yacu ngo igirire iyo neza, hanyuma nabo izabiture. Kwibuka ni umwanya mwiza twebwe abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi dufata tukongera kubana n'abacu twabuze, tukazirikana ibyiza byabaranze, tukabunamira kugira ngo basubizwe agaciro bambuwe ubwo bicwaga bunyamaswa. Ni n'umwenda kandi ukomeye kuri twese Abanyarwanda dufite, kuko Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 94 yakozwe n'Abanyarwanda b'Abahutu, ubwo nubwo hari inkunga z'amahanga zindi zagiye ziza, ariko umugambi wacuzwe nabo hanyuma basaba izo nkunga. Abo Banyarwanda kandi bihishe abandi Banyarwanda bagenzi babo. Ibi rero bifite nabyo icyo bivuze, bivuze ko gukosora aya mateka nabyo bitureba nk'Abanyarwanda tudategereje inkunga yari yose yaturuka ahandi. Bavandimwe, uyu mwanya mwiza mureke tuwufatemo ingamba, kandi twirinde cyadusubiza inyuma cyose, dufatanye twamagana ikibi nubwo ibi tubivuga kenshi, ariko tukaba tubona inzira ikiri ndende. Imyaka 30 irashize tukibona imibiri y'abacu bishwe muri Jenoside, kandi kaboneka nibura nta bagize uruhare mu icwa ryabo babigizemo uruhare. Ibi rero bituma hari impungenge tukigaragaza nk'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse tukagira n'ibyo dusaba. Imibiri y'abacu aho yagiye ijugunywa hamenyekana ari uko hari ibikorwa remezo bigiye kuhashyirwa. Ibyo ndabivuga kuko ahanini iyo bigaragaye niko tubibona. Ibi bituma twibaza niba hatari abibwira kuko imyaka ihita batazareka gukurikiranwa no gukurikirana amateka y'abacu. Banyakubahwa abayobozi turi kumwe, mumbabarire, mubambwirire, mutubwirire abadukurikiye ko icyaha cya Jenoside kidasaza, ariko munadufashe gutekereza icyakorwa ngo amakuru yose akenewe aboneke kandi vuba, ubundi tubashe kwikomereza urugamba rw'iterambere. Hari ibigikomeretsa imitima y'abarokotse byinshi tujye dukunda kwibaza, gusa icyizere cyo kirahari, ariko kandi ntitwabura no kubibagaragariza. Tumaze iminsi twibaza niba hari aho gupima ADN cyangwa DNA ari byo bishobora kwemeza icyaha gifitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi. Abarokotse dukomeza kwibaza iby'iryo kinamico. Uko imyaka ihita iratuzanira ibindi. Abakoze Jenoside bafite amabanga yabo badashaka kuvuga. Ibyo tuzi ubu nibyo tugaragarizwa n'abayirokotse, kandi ko baba kwibaza ibyo bazi bingana icyo ugereranije n'ibyabaye. Ko batabaye mu myiteguro yo kwica Abatutsi, inama zabaye ko batazibayemo, ayo makuru bavandimwe muri hano mushobora kuba mubitse
muzayabwira abandi nagira ngo uyu munsi mbaburire babwire ko kubana nayo makuru mabi muryamiye bishobora kuba bimeze nko kubana n'inyamaswa y'inkazi kandi amaherezo kubana n'inyamaswa y'inkazi uko bigenda murabyumva uretse ko binangiza imitima yanyu ubwo ndatanga makunda tutanga ubutumwa muri rusange kubana n'ikibi byangiza umutima gutekereza nabi igihe kirekire n'ibibi birabangiza kandi turifuza ko twese twafatanya urugamba rwo kubaka igihugu cyacu ntabwo ari byo twifuza ntabwo twifuza abanyarwanda bafite ibibazo nk'uko leta yacu yagize uruhare mu kubaka abarokotse natwe twumva dushaka kugira uruhare mu kubaka abanyarwanda tubabwira ko kubana n'ikibi ari bibi ko guhora utekereza nabi ari bibi nimurekerere ikibi muzibukire muhamagara icyiza hanyuma bari cyo mubana nacyo reka nsoza nshimira imana ko aya mateka atasojwe uko byifuzwaga n'abayateguye bibagiwe ko imigambi y'imana atari yo y'abantu imana y'ukabyara yakoreye mu bana b'u rwanda maze bahagarika jenoside ndavuga ingabo zari zarapiye zahagaritse jenoside nibatubere urugero iteka bitubere impamvu yo gukomera ku mutima no ku mubiri kandi batwigishe ko ugambiriye icyiza nta na rimwe nabi yaza ngo iganze cya kibi nta na rimwe nabi yaza ngo iganze cya cyiza yifitemo tubyige tuzabishobora kuko icy'ingenzi ni ubushake twige kwamagana ikibi twimika icyiza leta yacu turayishyigikiye kandi umusanzu wacu urahari tuzakomeza gufasha ab'intege nke no kwima amatwi abatumva uwo muyo turimo reka nkomeze nshimira n'abo turi kumwe bose ufata uyu mwanya tukaza hano mu bikorwa byo kwibuka nibitubere umwanya tugomba guhagurukana amasomo ntibibe kuza kubera ko abayobozi babivuze ahubwo tuze wese kandi amasomo duhagurukanye twitegure kuyashyira mu bikorwa nyakubahwa mushyitsi mukuru abarokotse jenoside natwe twiyemeje kugendera muri uwo mujyo kandi twifitemo benshi bamaze kugira imbaraga ndetse biteguye gufatanya n'abandi banyarwanda kubaka igihugu reka rero nsoze namwe mbasaba ko mwaza kugira ngo mutugezeho ubutumwa mwaduteguriye uyu munsi murakoze cyane dukomeze kwibuka twiyubaka nyakubahwa umuyobozi wa polisi ku rwego rw'intara y'iburasirazuba nyakubahwa umuyobozi ukuriye RIB nyakubahwa meya w'akarere ka Rwamagana banyakubahwa bajyanama b'inama njyanama y'akarere ka Rwamagana bashyitsi baturage b'umurenge wa Muhazi ndagira ngo mbasuhuze kandi mbashimira ko mwitabiriye iki gikorwa cyo gutangira icyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 muri benshi ndabashimira ko mwaje mwese urubyiruko narwo nkaba ndubona mu bitabiriye bose byagarutsweho ni byiza ko urubyiruko rukurikira rukamenya amateka y'igihugu cyacu rugasobanukirwa kuko nibo tuzaraga igihugu cyacu harimo n'aya mateka bagomba kuyumva no kuyasobanukirwa kugira ngo jenoside itazongera kubaho ukundi abatari hano bari mu yindi midugudu kuko ibi biganiro byabaye mu midugudu y'igihugu cyose kugira ngo twese dukurikire twumve ibiganiro ndagira ngo shimire abambanjirije hano shimire nyakubahwa meya wadutangirije iki gikorwa akatunyurira mu mateka yaranze aka gace mwabyumvise ndetse no mu buhamya bwa Steri watubwiye uburyo yaroshywe muri Muhazi ariko burya Imana ifite uko ikora ibintu ararokoka ari hejuru y'amazi areremba ubwo kwari ukugira ngo mu gihe nk'iki azatanga ubu buhamya wakoze cyane kwihangana ugatanga ubu buhamya
ni inkunga ikomeye kugira ngo abantu bumve ubuhamya buzima bumve uko jenoside yagenze bumve nuko nta bapfira gushira ndashimira Dr. Gervais waduhaye ikiganiro akadusobanura neza uko ingengabitekerezo ya jenoside yatangiye irakura ibinganzamarumbo mu gihugu abatutsi baratotezwa babuzwa uburenganzira mu gihugu cyabo baherezwa mu mirimo mu mashuri byari ingorane hirya no hino umuntu akagenda atisanzuye afite ubwoba mu nda atazi ikiza gukurikiraho biza kugera kuri karundura ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mwabyumvise ntawe barobanuraga nta mwana nta muntu ukuze nta muto nta wize nta uta buri wese yarahigwaga gahigwa bunyamaswa akaburepfo na ruguru kubera ko umwana w'umuntu yiyemeje kurimbura ubwoko bw'abatutsi ntibyashobotse rero ntabwo uko byagenda kose icyiza kiraganza uko byagenda kose ukuri kuraganza mu buhamya bwose butangwa abantu bavuga ibyo babayemo ibyo banyuzemo ariko hari aho tugera bakavuga ngo nuko inkotanyi ziraza mu buhamya bwose icyo kintu kiba kirimo ziraza badukuraho twari turi baratuvura baradufasha badusubiza mu buzima busanzwe iki ni ikintu gikomeye rero iyo ni interuro ikomeye ivuga kubohorwa kw'igihugu ivuga guhagarika jenoside yakorewe abatutsi ivuga gutangira urugendo rwo kubaka igihugu ubu ni ku nshuro ya 30 twibuka ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bw'abanyarwanda n'ukureba uko jenoside yahagaritswe imbaraga leta yashyizemo kugira ngo yubaka u Rwanda rwari rwasenyutse yubaka abanyarwanda isa n'imitima ishyiraho gahunda zitandukanye kugira ngo habeho ubutabera bwunga kugira ngo habeho gufasha uwarokotse jenoside kugira ngo yumve afite umutekano yumve igihugu kimwitayeho bose turashima leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ibyo yakoze kugira ngo u Rwanda rube rugeze ahangaha ibyo yakoze mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda jenoside nta kindi yakoze usibye gusenya ubumwe bw'abanyarwanda ukasanga nk'ubuhamya twumvise ndetse n'uwagize uruhare muri jenoside arafite ipfunwe byari bitoroshye rero wari umurimo utoroshye wo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda leta rero yabishyizemo imbaraga birashoboka aho tugeze ni heza ikindi kandi ubumwe no guca imanza ubutabera bwunga nubwo n'ubu hari abakinangiye perezidante wayibuka yabivuze amakuru ntazamuka ababigizemo uruhare barabizi aho biciye abantu aho imibiri iri ariko ikibazo ni uko hatabaho gutanga amakuru ku bushake kugira ngo ari bo babohoke ariko n'abarokotse jenoside babone imibiri hanyuma tuyishyingure turasaba rero ababa bafite amakuru kugira ngo bayatange rwose
tubigomba abishwe muri genocide yakorewe abatutsi kugira ngo tubahe icyubahiro tubahe ako gaciro bavukijwe kiriya gihe bicwaga ubu butumwa rero reka tubujyane mu mitima yacu turebe ko nyuma ya ibintu bizahinduka ahakiri imibiri hakagaragara tumaze imyaka 30 dushyingura buri mwaka imibiri iraboneka reka rero twizere yuko abantu bazatanga amakuru tukagira ubwo tuvuga ngo turabishoje imibiri yarabonetse twarayishyinguye nyuma yaha rero icyumweru cyo kwibuka tuzagisoza tariki 13 ariko nyuma yaho tuzakomeza naha ngaha turi tuzahagaruka ushyingura imibiri yabonetse nanone tuzajya no hirya no hino ku nzibutso hari n'indi mibiri yabonetse tuzashyingura mu nzibutso za Rwamagana tuzajya mwurire tuzajya musha tuzajya muyumbu tuzajya aho hose murabyumva yuko genocide ntaho yasize no mu ntara y'Iburasirazuba hose tuzagira ibihe byo kwibuka ngira ngo hano hafi Kayonza mu Karange murahazi n'amateka aremereye yaho naho ni hafi yanyu ntihabuza abantu bo muri Muhazi baguye hariya naho tuzahahurira icyo ngira ngo mbabwire rero ni ukugira ngo aho hose muri ibyo bikorwa byo kwibuka muzabyitabire ni ibyacu ntihazagira uvuga ngo birangiranye n'uyu munsi turakomeje kwibuka mu minsi ijana ndagira ngo rero nkomeze abarokotse genocide yakorewe abatutsi turi kumwe aha ngaha mukomere mutwaze igihugu kirabakunda igihugu gifite intego yo kubabungabunga rwose genocide ntabwo izongera kuba ukundi dufite abayobozi beza dufite abayobozi batwubaka bakaduha icyizere cyo kubaho bakaduha icyizere cyo gusangira amahirwe dufite mu gihugu ntawe uhejwe ibyo nibyo byabuze ku buyobozi bubi ibyo nibyo byabuze mu gihe twibuka genocide yakorewe abatutsi dukomeze twibuke twiyubaka ndimbo yitwa bagenzi dusangira urugendo nyitekereza kuyiririmba natekerezaga ko iyo twibuka twese ni tuwatunganya imbaraga buriya mukecuru watanze ubuhamya mu myaka 2 itambutse yashobora kuba atabasha guhagarara hano ngo atangire ubuhamya nk'uko yabuvuze ubuhamya bwe burakomeye ariko bwampaye igisobanuro cy'indirimbo ngiye kuririmba abana bakobwa banjye bagiye kumfasha kuririmba turimo turagenda turakomeza kugenda twiyubaka kandi dutera intambwe zigana heza kubanga bw'ibyuma badufashe Agenzi dusangiye uru rugendo Minusi nange nzanye umuganda Dufatanye kubaka rumwe Rwanda Mureke twibuke twiyubaka Nisiga ndasindagira mbasanga Urubuze duka banasusumira Ya minsi maze suherewe Sogo gasongwa na kumsenga Onzi sange menge zisindi Isitaranga mo jenoside Iri sindera dusingira Kwibuka hahise twiyubaka Agenzi dusangiye uru rugendo Sangue e ouro
Today, uyu munsi, we are thinking of you as well. Namwe tubafite ku mutima. Our tears flow inward. Amarira yacu atemba ajya mu nda. But we carry on as a family. Ariko turakomeza nk'umuryango. Countless Rwandans also resisted. Abanyarwanda batagira ingano to genocide. Banze kwifatanya n'abicanyi. Some bamwe paid the ultimate price. Kubera ubutwari. That courage, and we honor. Batanze ubuzima bwabo turabibuka. Our journey has been long and tough. Urugendo rwacu rwabaye rurerure kandi rukomeye. Rwanda was completely humbled by the magnitude. Uburemere n'ubukana byabo twatakaje. And the lessons we learned. Byatwigishije guca bugufi kandi ayo masomo yanditse ibidasiba mu maraso. Ariko intambwe nziza igihugu cyacu cyateye igaragarira buri wese kandi bituruka mu mahitamo twakoze twese hamwe kuzura igihugu cyacu. The foundation of everything is unity. Umusingi wa byose ni ubumwe. That was the first choice. Icyo nicyo cya mbere twahisemo. In the idea, kwemera igitekerezo reunited, cy'u Rwanda rwasubiranye ubumwe, live accordingly, no kubaho muri ubwo buryo. The second choice, amahitamo ya kabiri, was to reverse the arrow of, yari uguhindura icyerekezo cyo kubazitureba twese beyond our borders, cyarebaga hanze y'igihugu. Now we are accountable to each other, twese dushinzwe ibitureba twese. Most importantly, icy'ingenzi, we chose to think beyond the, twahisemo gutekereza birenze ibyago twagize, become a people with a future, tukaba abantu bafite ejo hazaza. Today, uyu munsi, we also feel a particular gratitude, turashimira by'umwihariko, to all the friends and representatives, inshuti zacu here with us, n'abo bahagarariye bari hamwe natwe hano baturutse impande zose z'isi. We are deeply honored by your presence. Turabashimira cyane kuba muri hamwe natwe us on this very heavy day. Kuri uwo munsi uremereye. The contributions you have made, umusanzu wanyu mu kongera kubaka u Rwanda, and have helped us, ntugire uko ungana kandi wadufashije kugera aho duhagaze ubu. I want to recognize a few while also, ndagira ngo mvuge bamwe muri bo ari nako mbiseguyeho kuko ntashoboye kuvuga bose babikwiriye. For example, urugero, Uganda, which carried the burden of Rwanda's internal, yikoreye umutwaro w'ibibazo by'u Rwanda imyaka myinshi, and was even blamed for that, ndetse bakanaregwa kubitera. The leadership and the people of Ethiopia, ubuyobozi bwa Eritrea na Ethiopia bwadufashije mu gutangira kwiyubaka icyo gihe. In fact, Prime Minister Abiy Ahmed, Minisitiri w'Intebe wa Ethiopia Abiy Ahmed, who is here, yari hano, even served as a young peacekeeper, akiri umusore mu butumwa bw'amahoro aftermath genocide ikirangira.
There is Kenya. Hari Kenya. Burundi. Burundi. The Democratic Republic of Congo. Na Republika ya Demokrasia Congo. Hosted large members. Bacumbikiye impunzi z'Abanyarwanda benshi. Of Rwandan refugees and gave them a home. Babaha aho bitaga iwabo. Tanzania. Tanzania nayo. And also played a unique role. Yarabikoze bongeraho n'umwihariko mu bihe by'ingenzi harimo no kwakira imishyikirano y'amahoro yarusha. Aha ngaha ndagira ngo mvuge by'umwihariko nyakwigendera Perezida Julius Nyerere nk'uwubatse uwo musingi. The Republic of Congo. Republika ya Congo. Has been a productive partner. Yatubaye hafi mu kongera kubaka igihugu n'ibindi. Many of the countries represented here today also sent. Nitwakwibagirwa n'ibindi bihugu bihagarariwe hano. To serve. Batanze abana babo mu butumwa bwo kubungabunga amahoro mu Rwanda. Those soldiers. Abo basirikare ntabwo batereranye u Rwanda. It was the international community. Ni umuryango mpuzamahanga wadutereranye. Whether yaba from contempt ari ukubera ubugwari cyangwa agasuzuguro. Among those here with us today, mubaraha uyu munsi the widow. Ndashimira madamu of the late captain, umukobwa wa Captain Mbaye Diagne of Senegal, wo muri Senegal, who died a hero, waguye nk'intwari, he rescued many Rwandans, akiza abanyarwanda. At the United Nations Security Council in 1994, mukanama k'umuryango k'umutekano k'umuryango w'abibumbye mu gihe cya 1994 abahagarariye Nigeria, the Czech Republic, Repubulika ya Czech, and even as far away ndetse no hirya kure. Their ambassadors and New Zealand bahagaze kukuri abari bahagarariye ibyo bihugu bagize ubutwari bwo kwita genocide cyari cyo and resist political pressure banga igitutu cya politiki from more powerful countries to hide cyo guhisha ukuri ibihugu bikomeye byabashyiragaho. Ambassador Ibrahim Gambari wa Nigeria and Czech Ambassador Karol Kovanda, na ambasaderi Karol Kovanda wa Republika ya Czech, and we applaud you. Bari hano uyu munsi hamwe natwe. Turabashimira cyane. Even in countries where government policy no mu bihugu aho politiki ya leta yari ku ruhande ruhabanye n'amateka, both during the genocide. Agiye gucira hirya.